Mana, Mana, wabaye Imana, Mana we. Bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, amahoro ya Kristo Yesu aganza imitima yanyu. Turakunda ngene muhora mukurikirana ibiganiro byacu, abadusengera, abadushigikira kugira ngo ibiganiro bibashikire. Yesu abaheze umugisha. Muri abantu beza cyane kandi mushishikare kwizera ijambo ry'Umwami. Ndakunda cyane iyo ndiko ndumviriza intahe banyandikira, bantelefona, birakora ku mutima wanje. Umwami Yesu abahezagire cyane. Ijambo ry'uyu munsi riravuga ngo mbere y'uko kuno kwezi kurangira, mbere y'uko umwaka urangira, amagufwa yumye yumva ijambo ry'Umwami abe mazima. Haleluya! Urashobora kuba ufite ikibazo umaranye imyaka n'imyaka, ariko Imana yacu iri inyuma y'ijambo ryayo kugira ngo rishyitse. Yabwiye Yeremiya ngo: "Ubone iki, Yeremiya?" Yeremiya aramubwira ngo: "Ndabona inkoni y'umurinzi." Aravuga ngo: "Ubonye neza," ngo ndinde ijambo ryanjye kugira ngo ndarishyitse. Reka dusome mu gitabo cya Ezekiyeli, igice cya 37, umurongo wa mbere. Ukuboko kuhoraho kwanje ko asohokana ndi muri mwemu wiwe, anshyira hagati mu kiyaya cuzuye amagufwa, ancisha ijya nino yayo, maze mbona ari menshi cyane muri icyo kiyaya, kandi yari yumye rwose. Bene Data, hari igihe ushobora kubona ikibazo ukabona kirumye rwose. Maze arambaza ati: "Mwana w'umuntu, mbega ayo magufwa yoshobora kuba mazima?" Ndishura nti: "Mwami Uhoraho, ni wewe wabimenya." Hari igihe duca mu bibazo ugasanga ibintu byose birumye, ukabona nta nzira n'imwe ihari. Imana nayo yabaje Ezekiyeli, Ezekiyeli aramubwira ngo: "Mwami, ni wewe wobimenya ko aya magufwa yaba mazima. Ni wewe wobimenya, Mwami, ni wewe wobimenya." Umurongo wa kane, arongera arambaza ati: "Vugira kuri ayo magufwa uyabarire uti: 'Yemwe amagufwa yumye, nimwumve ijambo ry'Uhoraho.'" Mureke mbabwire rero ikintu cyashimishije cyane muri no jambo: amagufwa yumye. Icyo kibazo cyawe ntabwo cumva imyidogo, ntabwo cumva amarira, ntabwo cumva kuri ugenda ubwira abantu. Oya, kiza cumva ijambo ry'Imana. Bwira ayo magufwa yumye, uyabwire ngo: "Mwa magufwa yumye mwe, nimwumve ijambo ry'Imana." Haleluya! Bwira icyo kibazo, bwira iyo ndwara, uyibwire ngo: "Mu mishago ya Kirisito Yesu twarakize." Haleluya! Bwira icyo kibazo cyawe, ugihindukirire, ukibwire, kiza cumva. Yesu yaravuze ngo: "Nimwagira ukwizera kungana n'akabuto ka sinapi, muzobwira uyu musozi ngo: 'Shinguka.'" Haleluya, amen. Reka ngusengere, nkubwire uwo musozi uri imbere yawe ushinguke mu izina rya Yesu. Icyo kintu kimaze imyaka miremire myinshi, Yesu arashoboye. Oh, haleluya! "Yemwe mwa magufwa yumye mwe, nimwumve ijambo." Amen. Urashobora kuba umaze iminsi ufite umubabaro mu mutima, ufise agahinda ko mu mutima. Yesu akwirure. Arashobora kugenda iminsi yose wumva urushe. Reka ndakubwire, turafite Yesu aruhura. Ukagenda warashishwe, hariyo abantu bagenda barashishwe, ukumva ibintu byose bigushisha abantu bose. Mwene Data mukunzi uri kurankurikirana, Yesu akuremera umunezero. Ayo magufwa yumye, ukagenda umubiri wawe umenga urumye, nta kintu na kimwe ushaka, Yesu akuremera ibyishimo mu mutima wawe n'umunezero. "Yemwe amagufwa yumye mwe, nimwumve ijambo ry'Umwami. Yemwe mwa magufwa yumye mwe, nimwumve ijambo ry'Umwami." Haleluya! Nuko nca mvuga nk'uko mbariwe. Vuga, haleluya! Reka kurira icyo kibazo, kibwira ijambo kandi ukibwire wizeye. Haleluya! Ukibwire wizeye, ikibazo kizacumva ijambo ry'Imana. "Yemwe mwa magufwa yumye mwe, nimwumve ijambo." Nuko nca mvuga kuko mbariwe, maze nkiriko ndavuga, haba umuturagaro, mbona isi itigita, amagufwa arafatana, igufwa na rigenzi ryayo. Hari ibintu byawe byasazaye, vuga ijambo, hanura, mwana w'umuntu, profetiza. Haleluya! Oh, haleluya! Oh, birashoboka. Ngize njya mbona ariko imitsi, maze inyama ziyezako, urukoba ruzizako, ariko nta mpwemu zari bwayijemo. Maze arambariye ati: "Vugira ku muyaga, vuga, mwana w'umuntu, ubarire umuyaga uti: 'Ko niko Umwami agize ati: Ngwino muve mu kiyaga ku miyaga ine, mwa mpwemu, muhumekere kuri abo bishwe babe bazima.'" Nuko nca mvuga nk'uko ambariye, impwemu zibinjiramo, baba bazima, baravyuka, barahagarara, ari ingabo nyinshi cyane. Haleluya! Baravyuka, barahagarara. Vugira kuri icyo kibazo, ukibwira ijambo ry'Umwami, kandi ukibwire wizeye, ukibwire wizeye. Amen, ukibwire wizeye. Hari ijambo nkunda cyane mu gitabo cy'Abaroma rivuga ngo, igice cya 4, umurongo wa 17 gusa: "Mu nyonga z'iyo yizeye, nk'uko handitswe ngo: 'Nkugize sekuruza w'amahanga menshi.' Niyo Mana izura abapfuye, iza yita ibitariho nk'ibiriho." Ayo magufwa yumye, Imana izibyita ibitariho, izivuga ko biriho. Ariko twizeye Imana ishoboye, bavandimwe, twizeye Imana ishoboye. Oh haleluya, twizeye Imana ishoboye. Imana yacu izizura ibyapfuye, ikita ibitariho nk'ibiriho. Ayo magufwa yumye, haguruka uyabwire ijambo ry'Imana, haguruka uyabwire, kandi uyabwire wizeye. Twarabonye Imana ikiza, twarabonye Imana ikura hasi, twarabonye Imana ikura mu rupfu, twarabonye Imana itanga ubugingo. Wa munsi ariko aragendagenda ngo ageze i Nayini, ahura n'umwana wapfuye. Nyina yari ikinege, nta buzima, nta byizigiro nyina yari agifite. Ngo ariko ngo Yesu abonye nyina, ngo yumva ngo aramumenya mu mutima, ngo abone umubabaro wiwe. Ngo arababwira ngo nimushire ikiziga hasi. Ngo bagishyira hasi. Ngo Yesu aravuga ngo: "Muhungu, byuka." Ngo uwo mwanya ngo wa muhungu ngo yama yumva aravyuka, wa muhungu yamashuba yamavyuka, aricara. Haleluya! Ngo atangira kuvuga, ngo muha nyina. Ahari amarira hahinduka indirimbo sha. Yageze kwa Lazaro, Yesu wacu azazura. Haleluya! Vuga, vuga wizeye. Yageze kwa Lazaro, Marita aramubwira ngo: "Iyo uza kuba hano, musaza wacu ntaba yapfuye. Twagutumye ngo ntiwaza." Bamaze kumuhamamaza iminsi 4 mumva kuravuga oya. Oh, aramubwira ngo: "Wizere gusa, Mariya." Arabona nimuze tugende tuje kuraba aho bamuhambye. Aramubwira: "Yesu amaze iminsi 4." Dufite Imana, dufite Yesu azazura ibyapfuye, aza yita ibitariho nk'ibiriho. Bageze kumva ararira, ngo arababwira ngo: "Nimukure ico kibuye, nimutembagaze ico kibuye." Sifa kwa Mungu! Haleluya! Ngo aravuga ngo: "Lazaro we, zuka." Bavuga yuko ngo iyo aza kuvuga ngo nimuzuke, nta muntu ubura wasigaye. Ngo Lazaro ngo arava mu mva. Haleluya! Ngo amaze ngo n'abatari barizeye Yesu b'i Betaniya ngo barizera, barizera. Yesu ahavuye, ngo kubera abanyeshari baravuze ngo: "Reka twice Lazaro," kubera ngo ngo bagomba kwizera Yesu ngo kubwa Lazaro. Baramushyigiye ngo basubire bamwice irya kabiri, ariko Lazaro arapfuye rya kabiri nibyo, ariko Yesu yabanje kumuzura. Haleluya! Yesu azazura ibyapfuye, Yesu amagufwa yumye azahinduka mazima. Haleluya! Urashobora kuba ufite ikibazo kimaranye igihe kirekire. Reka ndakubwire, dufite Imana izura ibyapfuye, izayita ibitariho nk'ibiriho. Dufite Imana izizura, yazuye Lazaro, irashobora kuzura n'ibyawe byapfuye, ibyawe bitagifite ubuzima, bisa n'amagufwa yumye. Imana yacu irafite imbaraga zo kubigira bizima. Komeza wizere, watura izizigiro zawe, ntucike intege. Dufite Yesu ashoboye byose. Reka ndagusengere. Data, mu izina rya Yesu, ndasengeye umuntu uri kurankurikirana afite ikibazo kimeze nk'amagufwa yumye. Ndatangaje ngo aya magufwa yumye niyumve ijambo ry'Umwami. Aya magufwa yumye, mbere y'uko umwaka wa 2025 urangira, mbere y'uko Umwami kuno kwezi kurangira, mbere y'uko kuri uyu munsi nyine mukora igitangaza, amagufwa yumye yumva ijambo ry'Umwami. Wavuze ngo n'Imana izizura ibyapfuye, izahita ibitariho nk'ibiriho. Wabwiye Lazaro ngo: "Vyuka." Lazaro yari amaze iminsi 4 yapfuye. Haleluya! Arazuka, aba muzima. Ndasengeye umuntu arwaye, arushe, aremerewe mu mutima, ngo uzure ibyiwe bibe bizima. Urakoze, mukunzi wacu Yesu. Icubahiro kibe cyawe, mu izina rya Yesu Kirisito Umwami wacu, amen. Ma.